Uko imyaka izashira n'indi igataha, tuzakomeza tubibuke kugeza ku buvivi bw'ubuvivure bwanjye, mbese kugera ku mpera z'iyi si. Tuzakomeza tubibuke. Hari amahanga azamenya ko yatari tariki y'amavuko twibuka, bityo bitume bavuga baziga, kuko twe kuvuga menshi siko kuyamara. Njye nzakomeza kwibuka, njye nzakomeza nibuke, niyo bahakana bagapfobya iyo jenoside. Njye nzakomeza nibuke jenoside yakorewe Abatutsi, niyitwe jenoside. Mwana wanjye, uzamenya ibi: amahanga arahanda, agahwa kari kundi kagahandurika. Nimubavugire nyuma y'izo manza zidacibwa, amahanga bayishyire. Gusa ndabizi, iyo bavuze iyo jenoside bigiza nkana. Gusa menye ibi: imfura z'u Rwanda, abana b'Imana bemera Mana, amaraso yabo ntajya azimira. Njye nzakomeza kwibuka, njye nzakomeza nibuke, niyo bahakana bagapfobya iyo jenoside. Njye nzakomeza nibuke jenoside yakorewe Abatutsi, niyitwe jenoside. Nyumva neza, we mwana w'i Rwanda, we wagiye ishyanga, bidutera agahinda iyo uhakana, ugatsemba, ugapfobya ibyo wakoze twirorera. Nyumva neza, ibuka iherezo ry'amazi ashyushye, kandi akabura ntikaboneke, ni nyina umuntu. Ngwino uhanwe. Bahakanire, bakatire abo bakubwira guharabika umugongo waguhetse, guca intege biganza byagutoye. Bakanire, bakatire n'abavandimwe, turagukumbuye. Njye nzakomeza kwibuka, njye nzakomeza nibuke, niyo bahakana bagapfobya iyo jenoside. Njye nzakomeza nibuke jenoside yakorewe Abatutsi, niyitwe. Yiswe jenoside. Gusiba intanzigo, ahubwo hazirikanwe nta nzigo, ngo hari imfubyi n'abapfakazi n'ab'ibikomere mu mitima b'iyo jenoside. Gusa mawe Rwanda, ihorere, twebwe urubyiruko turabirahiririye. Hoya, ntago bizongera. Njye nzakomeza kwibuka, njye nzakomeza nibuke, niyo bahakana bagapfobya iyo jenoside. Njye nzakomeza nibuke jenoside yakorewe.